Sinzi umuntu ufite ikinyarwanda afite igiswahili yadufasha gusoma igice cya mbere umurongo wa 15 wa Efeso. Dusome mu izina rya Yesu. Icyo gituma nanje maze kumva uburyo mwizera umwami Yesu mugakunda bera bose, bashimira Imana urudaca kabasabira ko nsenze kugira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo data wa twese w'icyubahiro ibaho umwuka w'ubwenge no guhishurirwa bitume muyimenya ngo amaso y'imitima yanyu abone uko ahwezwa ahweza mumenye ibyo mwiringizwa niyabahamagaye mumenye n'ubutunzi bw'ubwiza bw'ibyo azaragabera. Amen. Timoteo wa mbere igice cya kane umurongo wa 12. Timoteo wa mbere. Ntihakagire uhinyura ubusore bwawe, ahubwo ube icyitegererezo cy'abizera ku byo uvuga no ku ngeso zawe no ku rukundo no ku kwizera no ku mutima uboneye. Amen. Amen. Rakoze cyane, Imana iguhe umugisha. Ndashimira Imana kuba tugeze hano. Imana ya Israheli nishimwe. Ndasaba imbabazi kubera umwanya twatinze, ariko ni impamvu zitaduturutseho. Nari nzi ko ndi bugere hano kare ngo ngere muri gare Nakuru utwo turangije amateraniro saa sita n'igice, nicara mu modoka isaha n'igice ngo ndigenda tuzuye. Ndaza kugera hariya mu mujyi, nabyo tubanza kubura imodoka. Iyo tugiye mu ntiyuzure turinze gutega moto kugira ngo tubanguke tugere hano. Kubera impamvu nyine z'umuhanda niyo mpamvu natinze, ariko nifuzaga naje kuba hano kugira ngo tubane kare. Ubwo rero niyo mpamvu nsabye imbabazi ngo mutubabarire. Mushumba, urakoze cyane. Amen. Amen. Ndashimira Imana kuko itwemereye kubana namwe. Twaje no kubera impamvu z'ibiterane. Nari maze icyumweru hariya Nakuru, ndakomeza kugeza ku cyumweru. Ariko ejo bundi ndatekereza nti nagira n'umuntu agasubira ataramukije abera b'Imana. Ndavuga ngo reka nsimbuke tubane none nimugoroba n'ejo ku gatanu mu gitondo nsubireyo nkomeza gahunda kugeza ku cyumweru. Kubera ko niho Imana iduhaye muri kino gihe. Ndashimira rero Imana kuko mwatwemereye. Mushumba, Imana iguhe umugisha. Amen. Imana iguhe umugisha rwose kuko watwemereye. Nibyo agaciro kanini cyane. Njyewe mbiha agaciro iyo umuntu yemeye ko tubana amateraniro. Murabizi ko nyine bisigaye bigora cyane, siko bimeze? Mwebwe ntibiragera ino. Imana imuhe umugisha bacu. Amen. Ndabashimiye mwese kwihangana kwanyu no kwemera kuko tubana. Shimira abantu bose tubonanye, umuvandimwe ku Gisenyi, inshuti turabana. Imana iguhe umugisha. Hari abana hariya nahamagaye ngo bazaze turamukanye, Didier na mugenzi we. Imana iguhe umugisha. Imana iguhe umugisha, Mushumba Samuel, kubana nawe. Amen. Amen. Iminota bampaye ndayikoresha kandi ntabwo dutinda. Kandi nidutinda nta cyaha tusaba dukose. Abandi batinda mu muhanda, abandi bagatinda mu bindi by'isi, ntibarambirwe. Bimeze ariko bagira mu mwanya w'Imana ngo tunoshe, tutinde, ngo dushamure. Abandi bavuga ngo babyine ngo bararambiwe. Mwashaka muzaza mubyinira Imana, niyo yabitanze. Amen. Impamvu abantu bataramenya gusobanukirwa gutambira Imana, hari icyo bataramenya neza. Niba amara kugisobanukirwa neza, uzaza ubuzina utitaye kuri mazingira, nta mpamvu yakubushije. Duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Twongere duheze Imana icyubahiro. Haleluya. Zambi zilinichokesha nikageukia Mungu akasema neno zuri la wanina faraja. Zambi zilinichokesha nikageukia
Oh,
cyubahiro Bwana sifiwe Amen Mureke babiri iki kindi gituma ngitekereje Aho Abantu ndi baza bumvindirimba muri bishya vuze gute Ngo zambi zilinichokesha nikamugeukia Mungu akasema neno zuri la amani na faraja Ngo agere kuri ya furaha vuga gute Alama ngo ni la raha na furaha Yesu alinitafuta akaniokoa kweli Ngo aje kuisara vuga ngo mimi wake siku zote Bwana sifuwe sana. Arava ngo mimi wake siku zote. Nekama wili kikintu imavu wa nuwata manezeri kwa ngo watambiri mana. Nukubera kubatara minyaku wa chunguwe. Ariko mtu wame nyaku ya chunguwe nezi. Paolo yara vuzo ngo sinkiru wanja ni genge ngo ndu wa kristu. Ngo nicho kitu majinta kiriho kristu ni uriyo muni. Muri jewu. Iyo ya sari muri wewe. Na mboga mizizi haba. Ta itiririji. Ta chuwa hiro. Ta hapia ngini abu hanga. Kubera kumunyabu genge nungwe kusanu muhanga nungu. Ni Yesu Kristo. Bibiliya ivuga ngo yamyari umuhanga kuva kera umukozi w'umuhanga. Kandi bibiliya ivuga ngo niwe munyacyubahiro wenyine gusa. Soma neza abafilipi gice cya 4:15. Hazavuga ngo ntiyigeze atekereza guhana n'Imana. Kuko ari ikintu cyo kugundirwa ngo yemera kwisiga ubusa yambara kamera k'umuntu ngo akavaho umuntu wa manadamu ngo ndetse yisiga n'ubusa abimbata. Kugira ngo agire gute Musome bibiri ravuga ngo nico cyatu ngo ahabwe izina riruta amazina yose yo muri hisi kubera impamvu ngo kubera ko yamenye guca bugufi Yesu Kristo niwe munyacyubahiro wenyine ukomeye iyo Yesu ari muri wewe abantu bataramenya gucungurwa neza Yesu yakubitiwe Yesu yabambwe ku musaraba muzi ibintu byabereye ha murabizi Yesu ubwo yabajwe murakuzi ha murakuzi neza neza Aho nimbuze ko Yesu yabajwe kubgwawe kubera kuza gucara tunezererwa Imana tumutambira ukifata kuguruka kugereka kukundi he bambu kubisimisa umari mu birenge siko bimeze ngo bamari kwikubita mu birenge hariya muzi impamvu bibiri ravuga ngo ntigeze ahambwa ku isi butaka ngo bamuhagaritse hagati ijuru n'isi kurumva imisumari barayikubita mu biranze barazamuka babona stosh ngo bamwambika ikamba ry'amahwa mu mutwe we bakubita mu biganze bakubita icumu babanje kumukubita z'abakora niho ninishi ngo ababatse umubiri ibyo bintu kwari byiciro kwari bine bibi ravuga ngo byose niko byacunguwe ibirenge kugira ngo byamamaze inkuru zisa ibiganza bishima byacu ngo bihimba asimana umutwe arawucungura Paulo yaravuze ngo nimba mwarapfanye na Kristo mu Tesalonike ngo mukazukana nawe arava ngo imitima yanyu n'ubwenge bwanyu ngo ntibugatekereza ibiri mwisi ngo kuko ubugingo bwanyu bushangwe no bwa Kristo iriya hejo Bwana sifiwe. Iyo umuntu akiyatekereza kuri fizi hano gato ugatekereza kubira nukuvuga ko wewe uracara uwisi ariko bari mwishu tibaza batekereza ibiri mwisi ngo amare asungura imibiri yacu cyo gitoma Pawulo yavuze ngo imibiri yacu ngo ni ingingo za Kristo kandi ngo n'ubusengero rw'Imana ngo umwuka w'Imana aba muri twebwe Pawulo aravuga ngo niyo mpamvu ishu bwanje sinkibaho mimi sipo maratana bari Kristo ari mu ndani mwangu Kristo yari muri wewe Aza gutegeka akakubwira ngo fanya hivi. Bwana sifiwe sana. Bwana sifiwe. Amen. Iyo Kristo ari muri wewe. Aza gutegeka. Amen. Uzazo yishinira utitaye ku bantu. Bashaka bazaza bavuga. Basakuze. Eh? Ariko mureke tuvuga kuri kose ku jambo ry'Imana sindagera ku jambo ryanjye none kirorwa Imana yakuye mu kanyanga kumanywa ihangu saa sita mu bibogobogo ikani yereka njyamye mu nzu mu itongo rya mazeze nabitabuke aho narindi eh ikambwira ngo ndoka katika mavazi haya ngo nitakuvika mavazi mengine ngo hata nitakufanya kuwa mataifa mhubiri wa mataifa aho none none ari kwakumushinira ngo nezerwe mushinire Yesu Kristo ngo nicubahiro yemwe yanguye nari mfite itabi muno mu mufuka nagazanwa gakuru tuko akanyanga gatoto kose nkakamara nkakagukira aho arangira ngo ndoka maze cyumwe rundi mu wanya Kenya tutavuka na tutavuye indimwe tutaziranye uyu munsi nari ndi kumwe na pastor 40 mbaye mbabwiriza sibene wacu ni mataifu zohera na gatano kugeza niyinga so ntangira na kazi rimwe kugeza aho bita njolo kugeza kuri ndiyinga
Abimana yabatugabije kubera impamvu. Aho nitugera mu bera w'Imana tunezerwe, nitubishina ni dutanga mu dukoro twaje. Ngo tume mucyaza ya Mungu muzi impamvu. Daudi yabwiye umugore we ngo wewe ni manamuke mpumbafu. Ngo ntuza aho Imana ya. Ngo mara bibira ngo shewe ngo wahoraga wicara mu ntama. Mu bucyafu Imana ikankurayo igakurasa ku butegetsi ikabumba kabanice ku ntebe y'ubwami nzabuzwa niki. Hallelujah! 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 Wotekere za Imana yakukwe samwe Imana yakukwe ku isosi itabi bangu kubita agafuka ago nanese yo nda sente sente ndiba kiraho ninja gusoza turasubiramo kandi turasengera umuntu umwe niko mutima umbwiye basengera mudamu wicaye hari mu izina rya Yesu wewe amen dozi mana cyoye haleluya kingi bibiliya yavuze ngo maza kuva uburyo mwizera umwami Yesu ngo mugakunda bera bose ngo mbasabira uko udaca uko nsenze kugira ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ngo ibahe umwuka w'ubwenge mubashe kumenya ndababwira ibintu bito Bwana sifiwe Bwana sifiwe sana mureke kumanga nabwiye abanyakenya ndababwira ngo igitangaje ni ukutunga abantu nabahawe umugisha kuko nari kumbwiriza pastor gusa nabwira ngo mushangaho ni nawe siku hizi kandi kinejeje nuko tubanye muri abapastori nimwe ba mbere babanebwe batari mu gusenga kuko nabandi bagira ishari nk'abapastori nibo ba mbere bagira namashari ndababwira ngo si mushangaho kubona mchungaji akiwa ni mchungaji akivaa suti na msalaba ariko ahetse ibiheko cyangwa akaje gucurisha kugira ngo yange mugenzi we ibyo si igitangaza bene abo barahari ndababwira ngo hari ikintu ushaka kubabwira mureke dusenge muri kintu gifi ni lazima tuombe kama vile wachungaji munemerere mu minota sigaye cyangwa amasaha sigaye tubane dusenge siko kwiza hapana gutamateraniro ngo muratashe uratahase uyu mugoro buje guhinga se uje gupaga sase nikahungura isanga amasaha uyisangira urayirye mana ishimwe ko mvuye naku nakuri kose nasuye kongererwa ibindi biro ariko mana ishimwe haleluya muzaje mwivuga butumwa nimara murenguke ngiyige ibiswasi bizashira uzusenga amasengesho agashira ko avuga gushira kubera kuko Imana mvuga butumwa rya bene wacu ndigiza iyo uri muri bene wacu bazagira ngo ufite ikindi waje gushaka bakagira ngo uzenda hanini impamvu yakuzanye
ariko handi nta mpamvu yindi ni Yesu Kristo gusa Yesu Kristo Yesu Kristo ariko nalesa Bwana sifiwe twongera tuasimarisha haleluya Bwana sifiwe ora yataranye akitatu yahamaze imyaka itatu yefeso mu gitaramo ariko yigikoze ngubizijiro bitatu gusa ameza amwe ya imyaka ibiri yayimaze ari umwari mu ishuri andi mezi 9 yamaze afite ibyo arimo akora ameza 3 yari muri kiridame ne ameza 9 muri kiridama andi mezi 3 yari kwaje impaka n'abafarisayo n'aba mu masinagogi walikuwa wakijadiliana muri iyo myaka itatu niko yakoze nk'imirimo itandukanye ariko aza guhurira n'ingorane z'abantu babiri bibira bwo ngo yasanze umugabo witwaga Demetrio Demetrio yari umwe mu bafarisayo babatamije babagaho ngaho yari afite imyuga ibiri bibira bwo ngo yari umucuzi w'ibigirwamana niko karakaze kiwe niyo wari umwuga we icyakabiri ngo yari atunze abahanuzi b'ibinyoma manabii wa uwongo babagaho ngaho bagiraga imana yitwaga Artemu Diana imana yawo ngo bari biringiye bibizeyage niyo bari barafukamiye bayita ngo ni Artemu bahoraga baririmba ngo ni imana yacu nkuru Paulo ngo hagere asanga ubwenge bw'abantu b'Efeso ngo nico kintu gusaba bari bararundukiyemo tabishiringiro by'imana y'Israheli bari bafite Demetrio ikindi cyaragira gusa ngo yarazi kwigisha abantu ngo kura ku mana ngo abiringiza Diana ababwira kuko ari yo mana Paulo ngo hagere arabitegereza cyane abandikira muri kino gice cya mbere ayandikira bere aravuga ngo maze kumenya uburyo mwizera umwami mugakunda bere ngo nzasaba imana ngo ibaho umwuka w'ubwenge mubashe kumenya icyo yashakaga kubabwira kwari kumenya imana mu gice cya gabiri cya gatatu umurongo wa 20 arababwira ngo iyo mana mwizeye twe dufite imana ibasha gukora ibiruta ibyo mu mutekereza nibyo mwibwira ngo kuko imbaraga zayo ziri kandi aravuga ngo ziba muri twebwe ngo agere mu gice cya gatanu arababwira ngo ni mukangu keyeme mwabafunga ngo abitegereze abona nabapfu barapfuye arabitegereze abona nabapfu bapfuye arababwira ngo ni muve mu bapfuye ngo Kristo abashe kuraguta ngo kuba muri kiri ngo amarabwira ngo ndimukagende nkabarya batagira iki batagira ubwenge araba ngo mucunguze uburyo umwete ngo kuko imisarike ari mibi Bwana sifiwe ngo agera mu gice cya gatandatu ababwira kwambara intwaro z'Imana bahagaze bemye ariko ngo aje kugenda asezera Timoteyo aramubwira ngo mwana waje Timoteyo ngo usize muri kugira ngo uyobore itorero ry'Efeso ariko hari ibintu bine bizagufasha mu buzima bwawe nibyo ngiye kubabwira araba ngo ijambo rya mbere ngo uzagira urukundo urukundo aramubwira ngo Timoteyo mu gice cya mbere muri Timoteyo wa mbere hazavuga ngo aramwengengira ngo muzarushe kugira kwizera ngo n'urukundo urukundo rwanyu ngo ruzabe rwire rwishi cyane ngo agera muri kino gice aravuga ngo uzabe icyitegererezo cy'abizera ngo mumushe uvuga no mu ngeso ngo amaragereka ijambo gitwike aravuga ngo uzagira iki ngo no mu rukundo upendo urukundo iyo ni kinga umukristo azahagarara kubera ko urukundo rwashize niyo mpamvu abantu buzuye mashaka no gukritika ikintu cyose akumva ko kitamubereye icyo ukunda ntiwo kigaya tiwona kivuga nabi tiwona wona n'umwanya wo kugivuga muze musaza wakundaga wagabandi iyo bamuvugaga waramwirahiraga wewe kubera kumukunda kubera iki urukundo Paulo yabwiye abakorinto araba ngo ndimukagira urukundo rw'uburyo urukundo rw'upendo wa ujanja abantu benshi basigaranye urukundo rw'uburyage araba ngo ntiyakagira umwenda uwo ari we wose muzagira ngo nkeretse gusuike urukundo kandi ngo niyo muvuga ku ndimi ngo zaba amarayika n'iza abantu ngo ibintu byose bigacika ngo mukaza muhanura araba ngo mudafite urukundo ngo ni nk'icyuma kirenga buriya Bwana sifiwe sana nta kindi kintu gisigari gikenewe muri kino gihe abakristo inkingi zayubakiraho ya mbere ni ukugira urukundo kuba na upendo abamama badakundana nibo ba mbere bazabagambana udakunda uzi umugambo ariko ukunda ntiwo muvuga ntiwo mubonere uwo mwanya haba nubwo yogira amakosa ntiwo ubona uwo mwanya se uzoreba zaje kubaga ngo ngo ntimukavuge naka muri kumwe na naka ngo ni inshuti ngo aramukunda ngo muvuze buke guke inkuru ziba zigeze iwiwe kurya sikinga baba bazi ko mukundana impamvu wewe ubivuga nuko utamukunda
muze musoma Yohana yaravuze ngo ngo ndi wavuga ngo ukunda Imana ngo udakunda mwene so aravuga ngo ni kinyoma muri wewe ni wongo mutupu ndi wavuga ngo ukunda Imana udakunda mwene so haiweze kana novuga ngo ukunda kanisa cyangwa ukunda bera aba pastor tudakunda na wa ariko mana we uzatubabarira imana izo tubabarira nukuri kose mbabwiza ukuri imana izo tubabarira yitwigisha abakristo pastor dukundana kuwa na open aramubwira ngo ngusize ngo umukozi w'itorero GFS aravuga ngo kizagira ico kikufasha muri wewe Timoteo ndakwingize uzagira umutima w'urukundo kandi uzakunda bera bose abakuru n'abato bakunde aravuga ngo nico kizagufasha kuyobora umurimo cyangwa se guhagarara mu Kristo bwawe muze musoma yaravuze ngo ntiyakagira uhinyura ubusore bwawe ngo ahubwo ubicyitegererezo cy'abizera aravuga ngo mubishuvuga no mu ngeso zawe ngo amaragara ko ijambo ry'urukundo muri za ngeso z'urukundo za mbuto z'umwuka wera avuga mu iki urukundo ijambo rya kabiri aravuga ngo nukugira ubwenge umukristo neza neza nyamvu Kristo azarangwa n'ubwenge kuwa na hakiri kuwa mwenye hekima niyo Paulo yavuze ngo nzasenga Imana ngo ahunguka ubwenge mubashe kumenya iyo ufite umwuka w'ubwenge Imana iziguhishurira kuwa na roho ya hekima iyo iyo umwuka w'ubwenge yamaze kuza muri wowe aza kwigisha ibintu bitatu ijambo rya mbere aza kwemeza uburiwe akakubwira ngo wewe ni fulani ijambo rya kabiri aza kwigisha akakubwira ngo se waguhamagaye ninde Usubanza kwimenya uri we. Wewe kamenye ni na ifite umuka ubwenge. Asa kwigisha wenyine. Cyo tubabirishwa mu muka twa. Suko, suko suriza muwa. Aho ko nutwemeza bo turi bo twebwe. Umuka ni ufu guhamiriza icurico. Para ravuga ngo Imana ibaho umuka ubwenge. Mubashe kumenya. Uzumenya wa mbere umukristo neza. Azabanza kimenya iyamaze kwimenya azamenya umuhamagaro wiwe iyamaze kumenya umuhamagaro azamenya uwamuhamagaye bikomoka mu ijambo gitwa ubwenge Imana inkunguka ubwenge ubashe kumenya kumenya soma Bibiliya Bibiliya ivuga mu gitabo cya Daniyeli ngo Saduraka na Meshaki na Abedenego ngo buzura umwuka w'ubwenge ijambo ry'ubwenge ryiza cyane baramubwira ngo kubera Imana twamenye ngo nubwo twofa ngo tuzafa tugize gute turi umuti dushobora kuramya ibigirwamana bibi navuga ngo Daniyeli ageze imbere y'umwami hari amagambo menshi yavuze ariko hari ijambo umwami yavuze yaravuze ngo ni wowe Daniyeli ngo numvise bavuga ku mwuka w'Imana aba muri wowe ngo n'ubwenge no kumenya ni wowe Daniyeli numvise bavuga wabaza abantu bazaba kuva kuri nde iyo bakutegereje bakuvura imbe arabwa ngo ni Daniel wamenye ni se arabwa ngo se washobora kusobanurira arabwa ngo mpaga hagatoya ngo amarasha gusenga Imana ubwenge bungasa gusenga ni mu ishuri cyane ijambo rya kabiri rya gatatu ni ijambo ryitwa kubabarira umukristo neza uhagaze mu kuri azababarira kuwa na rehema umwoyo wa rehema ugeze iminsi waratandukana ntimukivugana ntimukigendererana icyaye bukorere Hamagare abana
Mariko, kita cari semua orang gomak punya binaga tan. Arab orang ni mungkin kita susah susah musang. Gomu hari mungkin muri muka kosih cah. Gomu zaman zaman kita gut. Gomu zaman zaman muka garis. Gomu ni pun asal zaman garis. Pas awak kisah musang, kanan nanti mungkin siwe. Gue ram mungkin sekuambil mukundi kuambil. Baka zaman mana munte be mundaras. Ari kuahora muciluan zatara mua balan musinum. Nikmatnya tu saya kata kau taruh kundurin, kau taruh turun, asalnya gak kuat balik. Usaha balik dan nes. Tu kawan muda seminari kawan pastor ini orang kita tu, hari kau tua tak, tidur hus. Hah? Hari pastor ini orang kita tu turun muda seminari, ngot kau turun gigi, ngot kau esat, kita kau turun bacaungal, hari kau tua tak, tidur hus. Kalau memang mesti kau bawa kau sebab kau mesti nak kaya buat apa? Kau malah tu kau bawa tu kiki siapa tu kau bawa ni? Tu fitting kau bawa ni? Tu zat kau kau bawa ni? Kau bawa ni? Ya salam kamu ni memuri me, ni aku ni memuri me. Ya kau sija, ya kau musa manse, mumu bawa ni me. Ya kau kiri mesti bawa bawa si, ni tak kaji. Anak tu mes. Sorezamu kuihanga. Ibintu bintu. Awatu kuihanga kuihanga. Tapi kalau aku semua, hanya kuihanga ni bimu kerja kes. Guni amarah kau beri. Masa habis. Ikan bajuki. Kuihanga. Kusaku kesa kunesh. Ini muntu kuihanga. Azak era kuntsins. Shak. Kamuichaza buri gabu giman. Ngomara wila ngonta handi ziba ngosiba muri tu. Kubera kutamenyi. Kutamenyi.
kutamenya wagiye wihanganira ibihe turimo ibihe mubyeyi we wagiye wihanganira ugatsinda muri Yesu bantu bari mu kurambirwa n'ibya Yesu mundumwe yarambwiye ejo bundi ngo kupase ngo je sinzanumva amatangazo ndamubwira ngo ntabwo kujya ntuzuyumva uzuyumva ariko nyine tuburi mu ikanisa ubure watashe ibyiringiro byawe byabashagiye ushize nabwiye ngo hari dayimoni witwa Meja Brigadishuguri ni dayimoni uzawirirwa n'umuntu mu iteraniro akirirwa amateraniro ariko atayarimo inshushi ikaba mu itorero ariko ibitekerezo byagiye gucuruza tiyo kumva ijambo nta narimo bene abo nibo Yesu yabwiye abigishwa w'umusumwa ubwo bibishya soye imbuto ngo arazibiba ngo zimwe zigwa ku kara izindi zigwa mu mahwa izindi zigwa hehe mu nzira ngo inyoni ziraza ziratoragura arama ngo bene abo babaho abo ngabo nta bishiringiro biba muri mitima yabo Pawulo ngo amarasenga aravuga ngo Imana ibaha umwuka w'ubwenge mubashe kumenya icyamba mwababyeyi umwe mwarushiruka umwe mwabapapa Imana ikabaha umwuka w'ubwenge mukabasha kumenya icyamba Imana ikaguha umwuka w'ubwenge ibyo ni byifuzo Pawulo yasenga itorero ry'Efeso icyamba nawe mwene data Imana ikaguha umwuka w'ubwenge ukabasha kumenya iyo umwuka yamanutse muri wowe aza kwigisha kumenya muri byo yavuze ngo tukamenya ibyo twiringizwa niyaduhamagaye impamvu abantu barimo kunanirwa nababwiye ngo ufite ubwenge Imana yaguhaye ubwenge usumenya neza yaguhamagaye yari araba ngo dufite ibyo twiringizwa n'Imana yaduhamagaye icya kabiri araba ngo umenye ubutunzi bw'ubwiza ibyo azaragabera biwe duheze Imana icyubahiro haleluya amen tumurage ku Mana twasezeranijwe arabura ngo umenye ubwishi bw'imbaraga ngo butagira akagero ngo ziba muri twebwe tuna nguvuza Yesu Kristo ziba muri twebwe tuza tugendana naso duhorana naso tubana naso arabwo ngo tahandi Yesu ngo nitwe Yesu sizemo abera b'Imana nitwebwe turi nitwe tuzitunga cyo gituma yabwiye ngo nubwo mwiringiye Diana Imana yabo y'ingore ngo bahoraga basenga ariko izitangaza Diana yaratangaje cyane nyigisho zabirazavuga ngo yagiraga icumba yagiraga ibishumba bitandatu basi muri ibyo byumba bitandatu harimo ibishumba bitatu bikomeye cyane habaga icumba cy'abahanuzi b'ibinyoma manabi wa wongo ngo babaya biyo man ngo habaga muri icumba ngo kimiti amadawo ngo bashiraga muri iyo man yari imana ngo ikoze mu shusho y'ingore ariko ngo ikagira umuvure hano mu bitugu ngo bakahonongezamwe imiti ikagira amabere igihumbi ngo nishore iki gihumbi ngo iyo wifuzaga umugisha wari wose ngo akaza konga ngo akinyonya ibyo tubihari se abantu tibari mu konga abadayimoni ngo niho bagira ubutunzi abandi ngo niho bakundwa bari mu kubishonga Pawulo ngo abitegereze aratanga arava ngo iyo mwizeye ngo iyakira iruta Dawudi yigeze abivuga umunsi umwe yaravuze ngo Imana zanyu ngo zigira amatwi tizumva ngo zigira amaso tizibona ngo zigira amazuru tizinukirwa ngo zigira akanwa tizivuga ngo haba n'ibirenga zirabigira ngo ariko tizazigende ariko aravuga ngo Imana yacu ngo ni Imana irebera hose icyarimwe ngo iyo uvuze rimwe ngo izayumva ngo yarambura ukuboko rimwe nkaduhasa ngo ndetse ngo ibera hose icyarimwe ni Imana ngo izibera hose icyarimwe kandi ngo yifuze rimwe gusa ngo byose abizabimwe yobu yarafuze umunsi umwe ngo yo ngo yihumetse gusa ngo haba n'umwuka w'amazuru ngo izibasha kurema umwuka w'amazuru ngo uzureme ibintu uzuvurisha inyanja ngo zikavura umwuka wayo w'amazuru kubera kuko ari Imana ariko abantu ngo bizera Imana zibigirwa Imana Pawulo ngo abitegereze arava ngo Imana ibaha umwuka w'ubwenge ngo mubashe kumenya icyamba Imana igahubwa ku bwacu ishuti urubyiruko rwacu abapapa abakoze b'Imana Imana ikaduha umwuka w'ubwenge kugira ngo tubashe kumenya tuge gusenga Imana icyamba Imana ikaguha umwuka w'ubwenge roho yake umwuka w'Imana amanuka kwigisha kumenya neza Yohana yaravuze ngo ubundi bwo bugingo ko bakumenya bakamenya ko ari wowe Imana yego nababwiye ngo ucukunze ntawe ucoke kwimira pe nimba Imana yarankuye mu byaha nkayikunda ngomba kuyishinira nta muhanga n'umwe wombuze hari ibintu numvise muri kino gihe nuko abantu bari mu kubivuga bakabishisha ku maudio bakagira ngo baje kubikitika oya
nabibwiye abacu twicaye umunsi umwe nababwira ngo se imana noyibishinira ndumusore samwe imana wabishiniye ukiri mutoya unezere wakijijwe wogera mu busaza ukayikiritika igituma utabishinira no ku myaka yawe itabikwemere kubera ko ushaje ariko uyu nguyu uri inyuma yawe gifite imbaraga bwizo nicyo gihe kiwe mureka anezerwe anezererwa imana hadafite impamvu imbaraga zanje n'izamfizi ntabwo zingana iyo bishina mu gaca mu gitondo nigeze kubishina tubize ikibungo wa iyo wacu arabizi hari umuhungu wataramye ikibungo kubishina kandusha nataramye mu mazu yose y'abanyamurenge ikibungo koramo za gahunda abantu bamwe batari bazi kugeza igihe bigeze kuba inzizi ngira urubanza barambwira ngo bagaze abandi ngo ntabwe ngo ubwire uzi ugenda wiruka inyuma y'abantu wawe usenga batazi icyo nakoraga icyo gihe nagaruka mu gitaramo nkinezererwa gusa nkabije none se imana yanyereka icyo gihe noyereka ejo bundi mvuye ibuniya nanagiye gutarama ibuniya n'uriya ndege ndagenda aje ibuniya ndatarama ndanezerwa icyumweru namaze iminsi itatu mpita nza hano nyuma yo nza subirayo ngo mare ndanezerwa ndatekereza imana nabwira ngo mana ushimwe gutaramye ibuniya mbwira abakozi twa turi kumwe murage turamire Yesu nk'abagabo tunezererwa imana tutitaye kuri mazingira abagabo bahema bari barimo barambwira ngo wewe umekuwa rafiki wetu baravuga niki siko yari kitari cyiza cyane nababwira ngo mureke mbabwire impamvu igituma tunezererwa nuko dufite aho imana yadukuye iyo imana yagukuye neza neza ukabasha kuyimenya neza uzi unezererwa utitaye kuri mazingira dawudi ntiyigeze abwira umugore ngo wa mugore we uvuze gute yaramubwiye ngo uri umupfapfa nk'iyo uza kumenya neza imana ariyo we tuzi imana ishobora haleluya iyo uza kumenya imana ibyo yakoze mwabagashyira uwo kwibuka imana aho yagukuye ibyo yakoze ku buzima bwawe wowe inezere gutitaye ku bandi bantu haba n'abana bawe ntibo kujyana haba n'umugabo nubwo yo gukubita wabwira ngo urushaho gukubita nanezerewe ariko ntiyo wanezerewe se yo gukubita ntiyo wabishobora pe yohera he imbaraga z'imana zo mukandagira imana ibaha umwuka w'ubwenge ubashe kumenya abasore imana ibaha umwuka w'ubwenge ubashe kumenya iyo wamenye neza nta kintu cyo gukanga imbere yawe kubera ko umugabo twamenye ni umugabo ukomeye ni imana ikomeye tujye gusenga imana ariko waducurangiraho kandi kanya gato Thank you.
kingura imiryango abashitsi base we ekwe dukane abashitsi kane abashitsi ala dukane kona pastor abo mushitsi amen isho paza abo mushitsi hallelujah meden se clef la de ma mandi zandu la de la saint fenigue Bwana sifiwe. Amen. Tukwe kusawa tuhudumia uki. Mujia nita kumpanyi mwiwa gigu. Munda muhudumia. Aliko tukwe kusengira bashitsi. Yeah. Nitu mara tukuri marangu tulashaka kupastara munu mshitsi. Nawe. Nawe. Kandi. Azawu mshitsi mwizi. Iyo mtu ya giyaru mshitsi mwizi azaga rukari mwizi. Hari bintu bizabi hinduku. Mara bizi se. Dene se kampima. Dometas. Yo mugira mushitsi muri America mwo kwikanga. Oh yeah. Haho. Tsitwonezerwa twese se. Cha. Yo mugira muri Australia cyangwa mu kindi gihugu. Baba shubishwe. Ha? Baba gisimana. Baba gisimana. Bwana sifwe sana. Hallelujah. No wohereza. Ha? Tosimana. Bwana sifwe. Satani ni wambere uzuzinga ibintu akazingira ku miryango ngo amare mutiyuruke abantu bakaza bazagasubira ari abashitsi ndi bamenye ko ikanza rigasa ndi tazwe tore kaza sa ndi tamenye itoke na gifata uyu mwanya burya nari hano wa imana yari yambwiye ngo nuri ndege nze guca ibigozi y'abadayimoni abantu ti bamenye cyari cyanzanye nami nishuri ndege kuva igoma nishi dolari 150 alere tour nazishuriwe n'undi muntu wari wese Tani zona na kuya hani iwanyi. Hani mwini Nairobi. Mazi kusangile zumuzi. Ariku. Nene aje fite bi. Hani tuzawele kibishi hawa. Kazawele kibishi iwanyi. Mani kazi kukwira vizio. Vizio zi azi zazi. Wey. Kwa hutu mi. Tuwezi machi. Wana sifuwa. Wana sifuwa. Wana sifuwa. Wana Muka movie. I must have to go to Muka. I come, man, she will come out. We are my Hindu. No one would have known what I Hindu cast. No, the man is a Korean. Yeah, one is the first time. I can answer to this man. Short. Hallelujah. Amen. But don't go somewhere to go and about it. Zaku gave it in my. I mean, the mother could have a working. Ejo aho na kumwa tuzoza sana. Twese mase. Hallelujah! Wana sifiwa. Abantu basiga bakritika. Microphone muzika banyi. Izivuga. Imana izivuga. Iracari ya mana. Imana yaneretse mu bibogobogo. Ikansanga imutundo. Nicaye munsi y'ibiti mu itongo. Ikambwira ngo kirorwa iki niki niki. Ikansanga mu ndego za rwiko mu rubungu. Yansanze.